Ikaze kuri ubworoherane ni Musanze kabisa turi live hane mu Musanze aha n'uburyo uruganda rwa Skol rwateguye kabisa abantu bose baraza kuba binjira hano kuri uyu mukino baraza kuba bayoherwa n'ikinyobwa cya Skol aha ngaha turi Musanze urabona ahantu bose barateguye intebe zirimo zirategurwa neza imbere y'umukino turi ku isaha y'isaha 7:30 z'amanywa ubwo rero ni hano live i Musanze ikibuga cyose kirateguye aba DJ ndetse naho abahanzi baraza kuba baperformingira hano hijya ku ruhande gato cyane murabona ko hateguwe neza kabisa checking irimo irakorwa neza ama brandi y'uruganda rwa Skol narwo rurahari ahantu abantu bari buze kunywera ikinywaji naho harateguye dore ngaha uko muharera abafana ni benshi hanze hanze stade murumva ko rero ibintu bimeze neza ndabona Fan Club yambaye bita ibirunga Rayon Sports Fan Club nayo yamaze kugezamo inuza ibirango byayo aha ngaha rero murabona ukuntu hose ateguwe mu kanya gato cyane ikinywaji kiraza kuba kigenda gisunikwa nyaboneka ubwo rero ni Rayon Week mu kanya gato cyane muribuka ko ibintu bigiye bihindura isura cyangwa bihindagurika kubera ko stade amahoro yanze banze ko Rayon Sports iyakiriraho kubera ko hari amakuru menshi agera kuri hano hose TV bitewe nuko abantu ari benshi ariko amakuru arimo kugenda ahwihiswa avuga ko iyi stade amahoro impamvu banze kuyitanga ari ukubera ko ku itariki 11 z'ukwezi kwa munani aribwo Hizegisensi Paul Kagame azarahira hari ku stade amahoro murumva ko rero hari imirimo myinshi yo gutegura icyo gikorwa ariyo mpamvu Rayon Sports yemwe iyi stade ibyo byose ni amakuru arimo agenda agera kuri hano hose TV aha ikintu ugomba kuba wamenya rero nyuma yuko abakunzi b'imikino cyangwa abakunzi ba Rayon Sports bagiye bagura amatike ibyo nabyo Rayon Sports iraza kubitangaho umwanzuro ese abaguze amatike beragena gute ese abari batarayagura baraza kuyagura gute ese igiciro cyo kumeza ari cyacu ni ku 300 cyangwa se igiciro cyaza kuba cyongera ibyo byose natwe tutabitegereje nk'itangazamakuru kugira ngo tuze kuba tubibatangariza nk'abakunzi ba hano hose TV yose turi live rero i Musanze ibyo byose namwe mu makuru tuba tugenda tugukorera kugira ngo umenye ibintu uko bihagaze cyangwa ni Musanze amakipe yombi ntabwo arasohoka mu Rwanda rero nta nubwo araza gukora wa mapu kubera ko wa mapu byanze ku nzira atangira mu kanya gato ku isaha y'isa 8 ngayo nuko ibintu byose rero turimo turagenda tubikurikirana na 5:55 turi i Musanze kabisa ku bworoherane kimwe mu bibuga ubona ko kimeze neza cyateguwe neza kabisa aha ngaha mu kanya gato cyane hagiye kuba haraso icyo bita so kabisa ku bufatanye na RNIT iterambere fawundi ndetse n'uruganda rwa Skol ruterinkunga ikipe ya Rayon Sports rumaranye imyaka 10 n'ikipe ya Rayon Sports guhera muri 2014 kugeza 2024 imyaka 10 irinyitse uru ruganda rufashe ikipe ya Rayon Sports ku bufatanye cyangwa se ku cyo bita partnership icyo Skol iha muri Rayon Sports ndetse na Rayon Sports ikagira ikiha Skol ku bufatanye rero bw'imyaka 10 Skol imirizwiza iyo myaka 10 kubera ko hari icyo Skol yafashe Rayon Sports hari n'icyo Rayon Sports yafashe Skol niyo mpamvu rero ibyo byose birimo kugenda bitegurwa aha ngaha icyo bita Rayon Week Rayon Week iraza kuba isozwa uyu munsi cyangwa se hari undi mukino uzategurwa ariko ku ngengabihe ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports bwatubwiye muri press conference hariya mu nzove bwatubwiye ko ari imikino itatu igomba kuba yakinwa ubundi ibintu byose bikagira kugeza isaha kugeza uyu munota Rayon Sports ntiratangaza kapiteni uzaba ayobora abandi mu kibuga cyangwa se mu mwaka w'imikino iri imbere hagati ya Muhire Kevin ndetse na Haruna Niyonzima Baba Muzazi ese urumva ari nde waba kapiteni cyo cyari kibazo kugeza igihe Rayon Sports iyo ubwayo izatangaza kapiteni w'iyi ekipe ibyo ni ibintu byinshi bigiye bitandukanye amakuru menshi tuba twagiye tuyabakorera ariko nagira ngo mbakore icyo bita interviewing cyangwa se kuba incamake y'ibintu bigiye kubera hano i Musanze reka nkubwire ko kijyanye na show icyo bita show rero ngarukije kuri kamera zacu nkazizengurutsa nkazijyana hariya harimo gutegurwa aho aba DJ baraza kuba bavanga imiziki yo bita DJ Brian wiyise Brian Gateka Kagame yongeye akazina ka Kagame nyuma yo gukorwa mu biganza nyakubahwa perezida wa Afurika akamusuhuza DJ Brian yongeye izina bita Kagame murumva ko rero umu DJ wacu bita DJ Brian araza kuba avanga imiziki aha ngaha kabisa hano i Musanze ndetse n'umuhanzi bita Bica Busari Busari Busido kabisa nawe araza kuba performinga mu kanya gato cyane ibi byose ni ibirimo bigiye kubera hano i Musanze
icyo nkuraritse n'uzo kujya kure cyane cyo nkubwiye uze kuba ubikurikirana gatanu kuri gatanu n'ahandi ni kuri Kano Hose TV abafana ni benshi cyane hanze ya stade ariko mu kanya gato cyane inzego z'umutekano ziraza kuba zitangira kubasaka kugira ngo binjire ibintu bigende neza ngaho nguko biyo cyaso turacyari muri rewe wiki cyangwa se gikundiro pre-season itegura rewe teyi byose ni kufatanya na Skol ndetse na RNIT iterambere Found Deka dusubira mu kanya gato cyane tubereka ibindi bikurikiyeho ubundi uze kubukurikirana live imatu uraza kwikurikirana live gatanu kuri gatanu kuri Hano Hose TV ntuze kujya kure cyane. Yes, nkuko rero mubibona kabisa ekipe ya Musanze, Musanze FC kabisa ya hano mu majyaruguru ikaba iseseka ngaha muri stade y'ubworoherane. Haracyategerejwe ekipe ya Rayon Sports kugira ngo ibe iseseka ahangaha kugira ngo ibintu bigende neza. Mu kanya gato ku isaha y'isaa 8 nabwo izi kipe zombi ziraza kuba zitangiye gukora icyo bita warm-up. Murahari cyangwa ntago muhari? Njye nibyo ndimo kukubaza byonyine gusa. Yes, nkuko rero na Jambi babwira nkuko mubibona gatanu kuri gatanu ekipe ya Rayon Sports Football Club ikaba iseseka ahangaha nayo hano kuri stade ubworoherane mu kanya gato cyane icyo bita warm-up cyangwa se kwishyushya izi kipe zombi ziraza kuba zitangira mu kanya gato cyane. Abafana ntabwo barinjira kubera ko mu kanya inzego z'umutekano ziraza kuba zibanza kubasaka kugira ngo umutekano uze kuba umeze neza. Ubwo rero ikipe zombi zikaba zigeze ahangaha yaba ari ikipe ya Musanze yaba ari ikipe ya Rayon Sports zikaba zose zigeze ahangaha. Ubwo rero mu kanya gato nicyo bita warm-up no kwishyushya kugira ngo ibintu bigende neza. Ku ruganda rwa Skol rwo rwateguye RNIT iterambere Found nayo irahari n'umuterankunga nawe umaranye iminsi n'ikipe ya Rayon Sports. Ibyo byose ni kuri icyo bita Rayon Week cyangwa se gutegura Rayon Day umunsi w'igikundiro aho byahindutse iyi Rayon Day cyangwa se umunsi w'igikundiro uzabera kuri Kigali Pele Stadium ku itariki eshatu. Nuko byose bimeze ni Rayon Sports irimo gukora pre-season kugira ngo izatangire shampiyona y'icyiciro cya mbere ihagaze neza ndetse abatoza bazi ikipe bagomba gukoresha. Mu kanya gato cyane natwe dutegereje ko tureba ese ni Roberto Nyura uza gutoza iyi match, ese ni Ayabonga, ese ni umutoza wungirije, ese abo bose baraza kuba batoza. Reka byose tubitega amaso turebe ese ninde uraza kubatoza noneho iyi match. Nyuma yuko Haruna Niyonzima atagaragaye ku mikino ibanza ese nawe araza kuba akeneye iyi match. Ibyo byose natwe nibyo dutegereje. Ubita Princess Junior Eringi Kanga ese nawe araza kuba atera iyi match? Ibyo nabyo turabitegereje gatanu kuri gatanu. Abakinnyi bagenda basohoka mu modoka binjira mu Rwanda kugira ngo mu kanya gato cyane baze kuba match ize kuza kuba itangira. Amatsiko natwe turacyafite. Haruna Niyonzima aragaragara muri uyu mukino cyangwa? Yesu noneho uwo bita Princess Eringi Kanga ndamubona kabisa nawe ari muri abo bakinnyi n'umuntu w'amatentire kabisa gatanu kuri gatanu nawe ndabona ahari. Ese Haruna Niyonzima agiye gusohoka cyangwa? Baba muzazi abantu bakomeje kwibaza se azaba kapiteni, ese bizagenda gute, ni Muhire Kevin, ese byo bimeze gute? Ibyo byose natwe turabitegereje kugira ngo tubibagezeho gatanu kuri gatanu. Baba muzazi Haruna Niyonzima, Muhire Kevin, ndabona umutoza bita Ayabonga nawe asohoka mu modoka, ariko Haruna Niyonzima nawe ndabona ndamutegera rwose agenda basohoka abakinnyi gake gakeya. Ariko tureba tuvuga tuti ese Haruna Niyonzima arahari cyangwa? Muhire Kevin we yatangiye imyitozo ku munsi we ntabwo rero amaranye iminsi n'abandi bakinnyi umukino ashobora kutawukina rwose. Gikundi y'abanyarwanda rwose ikaba ihasesekaye gatanu kuri gatanu. Ubwo rero reka byose tubitegereze kabisa ubundi turebe uko biraza kuba bigenda. Abakinnyi bose ndabona bashyizemo ariko Haruna Niyonzima nayo mbonye ariko uwo bita Junior Princess Eringi Kanga from Congo Brazzaville nawe nkaba nahamubonye. Reka ubwo rero turebe uko biraza kuba bigenda.